We pray to thee, our God, this day for the blessings you provide. But from ashes to ashes and from dust to dust, so it must be. Buri mukristo uri ku isi yibuka ajya mu rusengero cyangwa se muri kiliziya akiri umwana. Yibuka umuvugabutumwa cyangwa se umusaserodoti asoma mu gitabo cy'intangiriro. Bibiliya zimwe zo mu rurimi rw'icyongereza zibarirwa ko zigizwe n'amagambo 887 na 361. Ku bantu benshi ntabwo bibasaba amagambo 887 na 361 ngo bizere Bibiliya. Bibasaba amagambo 7 yonyine ngo bizere ko ibyo Bibiliya ivuga ari ukuri. Mu ntangiriro Imana yaremye ijuru n'isi. Ngaya amagambo 7 bisaba kugira ngo abantu bizere Bibiliya. Ndabasuhuje, nitwa Ismael Mwanafunzi. Buri dini muri aya yose tuzi rifite inkuru yaryo ivuga ku iremwa ry'abantu. Izo nkuru zose bavuga miremwa ry'abantu zitubwira iki kubo turibo ndetse naho dukomoka. Muri iki kiganiro tugiye kureba niba siyanse ndetse n'iyobokamana bishobora kugira aho bihurira mu nkuru ziremwa ry'isi n'abantu. Uyu munsi tuni miliyari 8 kuri uyu mubumbe w'isi. Biragoye kwizera ko twese twakomotse ku mugabo umwe n'umugore umwe, ariko niko bimeze. Uwo mugabo n'umugore dukomokaho ni bande? Babagahe? Ryari? Imyemerere y'Abayahudi, Abakristo n'Abayisilamu ivuga ko twese dukomoka kuri Adamu na Eva. Igitabo cy'intangiriro muri Bibiliya kivuga ko abangaba babaga ahantu hitwa muri Eden, ni mu burasirazuba bwo hagati hafi y'uruzi rwa Tigre na Efrate. Kugeza ubu nta muntu urabona ahantu Eden yari iri, nubwo benshi bagerageje. Ubundi kubera iki bahashakisha? Impamvu bahashaka iratangaje. Ingobyi ya Eden ntabwo igaragaza inkomoko ya muntu, ahubwo igaragaza intangiriro yo kuganira kwa muntu n'Imana. Hanyuma rero kumenya ahantu n'igihe icyo gikorwa cyabereye bishobora kuduha kuri gufatika kwabo turi bo mu by'ukuri. Reka tubivugeho. Yerusalemu muri Isirayeli ni umwe mu mijyi ishaje kuruta indi ku isi. Hari ibimenyetso by'uko abantu bari batuye muri uyu mujyi mu myaka irenga 7,000 ishize. Uyu munsi uyu mujyi ni izingiro ry'idini ya Kiyahudi ku isi. Aha niho igitabo cy'intangiriro muri Bibiliya cyandikiwe. Ni mu myaka 2500 ishize. Hano hari urusengero rwitwa Église Saint-Sépulcre. Abakristo bizera ko hari urusengero rwubatse cyangwa si ikiliziya ariho Yezu yabambiwe akanahashyingurwa. Abakristo bavuga ko munsi y'urwo rusengero ariho hari urutare rwa Golgota, ariko hari izindi nyandiko za kera zivuga kangaha ariho Adamu yashyinguwe. Abantu basuye Yerusalemu barabizi. Muri uru rusengero harimo na chapelle ya Adamu. Umva uko babyizera. Uru rusengero rwubatse ahantu bivugwa ko ariho hari hashinze umusaraba wa Yezu, umusaraba yabambweho. Hasi munsi yaho bivugwa ko uwo musaraba wari ushinze hari urutare bivugwa ko Adamu arushyinguwemo. Yezu amaze gupfa, amaraso ye ngo yaratembye ndetse amwe agera hasi aho Adamu yari ashyinguwe. Ayo maraso yageze kuri Adamu arazuka. Mu myaka hafi 1700 ishize, ubwo umwami w'abami Constante yubakaga urusengero, ni nawe washyizemo iyo chapelle ya Adamu. Ibi birasa n'ibivuguruza igice cy'inyandiko zo mu bitabo bitagatifu nka Bibiliya zivuga ko ingobyi ya Eden yari iherereye hafi y'uruzi rwa Efrate na Tigre. Igitabo cy'intangiriro gishyira Eden muri Mesopotami, ariho muri Iraq y'ubu. Umva uburyo umuhanga mu by'ibisigara amatongo witwa Jody Magnus abisobanura. Well, I think Adam probably does have a very special connection with Jerusalem. Avuga ko Adamu afite aho ahuriye na Yerusalemu. Ingobyi ya Eden yari paradizo, niko Bibiliya ibivuga. Iyi paradizo yahindutse igisobanuro cy'ahantu Imana yabaga. Ingobyi ya Eden yari paradizo, niko Bibiliya ibivuga. Yahindutse igisobanuro cy'ahantu Imana yabaga, aho ni mbere y'uko Yezu aza ku isi. Mu gihe cya Yezu rero, aho Imana yabaga ni mu rusengero, ku musozi w'urusengero muri Yerusalemu. Ari nayo mpamvu Yerusalemu yahise ifatwa nka Eden cyangwa se paradizo, ariho Imana yabaga. Ibi bivuze ko Eden ishobora kuba ari n'ahantu hakoreshejwe nk'igereranya. Hakaba atari ahantu habayeho umuntu yakujyana, ahubwo ikaba ari inyito bakoresheje mu gusobanura ahantu Imana yabaga. Ni kimwe na Adamu.
Adamu niwe muntu wa mbere Imana yaremye, niko handitse. Mu Giheburayo ijambo Adamu risobanura a man cyangwa se umuntu w'igitsina gabo. Ikindi kandi iri zina Adamu risobanura umuntu iyo urikuyeho iyi a ibanza hagasigara damu risobanura amaraso, no mu Giswahili damu ni amaraso. Mu Giheburayo kandi iri jambo Adamu iyo ryongeyeho ah inyuma bikaba Adama bisobanura ubutaka. Amagambo yose afitanye isano, ari nabyo bamwe baheraho bavuga ko Adamu ndetse n'ingobyi ya Edeni bishobora kuba bitarabayeho, ahubwo akaba ari inkuru zahimbwe zigamije kwigisha abantu. Birashoboka ko inkuru yose y'ubuzima Adamu na Eva babayemo muri Edeni ishobora kuba ifite igisobanuro kigereranya kigamije kwigisha abantu. Adamu na Eva babaye ahantu heza cyane, hari byose bari bakeneye kugira ngo babeho neza. Ariko umunsi umwe bariye ku rubuto rwo ku giti bari barabujijwe, bibaviramo kwirukanwa, basunikirwa gutangira gukora bavunitse muri ubwo busitani, ku buryo nta kintu cyongeye kuborohera mu buzima bwabo busigaye. Mu yandi magambo, bahindutse abahinzi ba mbere babayeho. Hano ni byiza ko tumenye niba ivuka ry'ubuhinzi n'ivuka ryo kwizera Imana bifitanye isano. Ubushakashatsi bukorwa uyu munsi bugaragaza ko abahinzi ba mbere babayeho ku isi babaga muri Turukiye y'uyu munsi. Hari agace kari rwagati muri Turukiye kitwa Çatalhöyük, kamaze imyaka 900 kazwi. Ni agace gapima hegitari 13. Ni ibibuga 20 by'umupira w'amaguru. Aka gace byemezwa ko katuyemo abantu ba mbere batunzwe n'ubuhinzi mu myaka 900 ishize. Abakora ubushakashatsi mu by'ibisigaramatongo begeranyije ibyo bavumbuye, babona ko aha hantu hari inzu nyinshi cyane kandi nto cyane kandi zegeranye zicucitse. Ushobora kuba ari wo mudugudu wa mbere wabayeho cyangwa se urusisiro rwa mbere rwabayeho. Muri izo nzu nta nimwe yari ifite idirishya. Buri nzu yabaga ifite umuryango hejuru, banyuraga hejuru nk'aho ibisenge by'inzu zacu biri. Çatalhöyük wari umujyi utagira umuhanda n'umwe. Abantu bari bawutuyemo bagendaga hejuru y'ibisenge by'utwo tuzu duto twinshi. Hejuru yatwo ni ibikorwa byose bya buri munsi byaberaga. Abantu bari batuye muri Çatalhöyük nibo banyamujyi ba mbere babaye ku isi. Baba ari nabo bantu ba mbere batangiye kwizera Imana. Ese bizeraga ko ubuzima bwabo bwaremwe n'Imana? Abashakashatsi mu by'ibisigaramatongo bavumbuye ibintu byabahaye igisubizo kuri aba bantu. Amy Bogard ni umwe mu bashakashatsi mu by'ibisigaramatongo bavumbuye imva zashyinguwemo abantu bo muri Çatalhöyük. Ni imyobo mito basanze mu bibanza byari byubatsemo inzu abantu babagamo. Ikibazo nuko yabaga ari imyobo mito ku buryo urebye ubona ko umuntu mukuru atawukwirwamo. The way they can fit mature adults in pits like that is to bind them up very, very, very tightly in a flex position, and the holes are periodically reopened. Avuga ko uburyo abantu bakwirwaga muri iyo myobo mito ari uko umuntu bamuzingazingaga ku buryo aba muto cyane, ubundi bakamushyira muri uwo mwobo wabaga uri mu nzu abantu babamo. Kandi iyo undi muntu yapfaga, wa mwobo barawufunguraga bakongeramo undi muntu. Abantu bashyingurwaga mu nzu batuyemo ku buryo babanaga n'abakurambere babo bapfuye mu myaka ya kera, kandi umuntu ntabwo yagiraga umwobo we, babarundaga mu mwobo umwe. Bitekerezwa ko iyi ngiyi ari yo migenzo ya mbere yabayeho igaragaza ko abantu bizeraga Imana. Kuri bamwe ubu buryo bwo gushyingura cyari ikimenyetso cy'uko aba bantu bizeraga Imana. Mu nzu babagamo usibye kuzishyinguramo ababo bapfuye, habaga hanarimo ibindi bintu nk'ibihanga by'imbogo, bimwe mu bice by'umubiri w'inyamaswa z'inkazi n'ibindi bigaragaza imihango batangiye gukora kera igaragaza ko hari imbaraga zirenze izabo bizeraga ko zibarinda. Bitekerezwa ko inzu z'aba bantu arizo nsengero za mbere zabayeho, kubera ko bazikoreragamo ibikorwa bisa no gusenga cyangwa se bigaragaza ko bizeraga Imana mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Muri uyu mujyi abantu bagiraga imihango myinshi cyane igaragaza ko bari bafite izindi mbaraga bizeraga, ariko nta kimenyetso na kimwe kigaragaza ko bari bafite idini bahuriyeho kandi rikora mu buryo buri ku murongo. Hano hari ikibazo kimwe kitarasubizwa. Ese amadini cyangwa se kwizera Imana byaba byaratumye abantu babana bakarushaho kunga ubumwe, bagakorera hamwe ibikorwa nko guhinga, cyangwa iterambere niryo ryatumye abantu batangira kwizera Imana? N'ubundi muri Çatalhöyük hari ahandi hantu abashakashatsi mu by'ibisigaramatongo bacukuye bakuramo ibindi bimenyetso by'imibereho y'abari bahatuye mu myaka 1011 ishize. Ni hafi y'imigezi ya Efrate na Tigre. Aha niho Bibiliya ivuga ko hari ingobyi ya Edeni, ahitwa Göbekli Tepe.
aha niho hantu ubonera ibimenyetso bigaragaza inshuro ya mbere abantu bakoze ibikorwa byo gusenga no kuramya Imana. Hano hubatse ibyo wakwita ibikorwa remezo by'amabuye ya rutura 20. Ikibuye kimwe muri ibi 20 gifite uburebure bwa metero 5 kandi buri buye rigapima nibura toni 10 z'uburemere. Buri buye riconze ku buryo rimeze nk'irikoze inyuguti ya ta, kandi ibyo bibuye bya rutura bikoze uruziga. Hagati y'urwo ruziga rw'amabuye harimo irindi rimwe naryo ringana nka yandi akoze uruziga, ariko ryo rikoze inyuguti ya da hejuru. Bitekerezwa ko ibyo bibuye bikoze uruziga bishobora kuba bishushanya abantu cyangwa se Imana. Gusa benshi mu bashakashatsi bemeza ko ibi bibuye bishushanya Imana aba bantu basengaga. Abantu batuye hano muri Göbekli Tepe mu myaka 2011 ishize bari abahigi bahoraga bazerera. Ntabwo bagiraga ahantu hamwe ho gutura. Kubera icyo abantu batagiraga aho batura, buri wese abaho agenda, bahitamo ahantu hamwe bashyira Imana zabo, akaba ariho bajya gusengera, kandi ubuzima bwabo bwose bwararangwaga no guhora bagenda. Bitekerezwa ko umubare w'aba bantu wakomezaga kwiyongera kandi bataratangira gutura kubera ko babagaho bagenda. Rero kumenyana ngo byarabagoraga. Aba bantu ntabwo bari baziranye, kandi nyamara bari bakeneye gukorana kugira ngo bagire ibyo bageraho. Iyi niyo yabaye intangiriro y'amakimbirane ya mbere yabayeho. Bitekerezwa ko iki gihe aribwo abantu ba mbere barwanye cyangwa se bakoze intambara. Babagaho bahiga, batunzwe n'ibyo bahiga, kandi barushagaho kwiyongera, kandi kubera ko batageragaho baba, ntabwo bigeze bamenyana. Ibi byatumye guhuriraho bahiga bose, wenda bagiye nko gusoroma imbuto mu ishyamba cyangwa se bagiye guhiga inyamaswa bakagira iyo bahuriraho, byatumye bamwe batangira kugirira abandi ishyari, cyangwa se bagahurira ku kintu kimwe bagiye guhiga buri wese agishaka. Ibi nibyo byatumye abantu ba mbere barwana. Bitekerezwa rero ko gushyiraho ahantu hamwe bahurira bagiye gusenga cyangwa se gukora imihango y'iyobokamana ngo byacubije ayo makimbirane. Birashoboka ko ahantu bubatse aya mabuye ariho hantu hambere mu mateka ya muntu abantu bataziranye, batanafite icyo bapfana, bahuriye bahujwe n'ikintu kimwe cyo kugira imyizerere imwe. Bitekerezwa ko bahuriraga hagati y'aya mabuye bagacana umuriro, bakota, ubundi bakaganira, buri wese avuga aho yagiye aturuka n'ibyo yanyuzemo mu buzima, aho yahize, uburyo yisanze aho bari n'ibindi. Ibi bigomba kuba aribyo byabashyize hamwe ku nshuro ya mbere. Göbekli Tepe igaragaza intangiriro yo gusenga kw'abantu basengeye ahantu hamwe, kandi bakizera ko aho hantu ariho Imana iri, nk'uko bikorwa mu nsengero. Aha ni mu myaka 2011 ishize, mbere cyane y'uko havuka abayisilamu, abakristu, abayahudi, abahindu, ababudiste n'andi madini. Abantu bahuriye ahantu hamwe baraganira, baramenyana, basenga Imana imwe. Iki gihe ni nabwo batangiye gukorera hamwe. Rero birashoboka ko icyita rusange cyangwa se ikintu cyatumye abantu batera imbere bakagera kuri aya majyambere yose tubona, birashoboka ko ari Imana. Gusa uyu munsi ntabwo tugisangiye cyangwa se ngo duhurize ku nkuru zivuga ku iremwa ry'abantu, isi n'ibindi biyiriho. Tuba ku isi igizwe n'imico itandukanye. Hanyuma kandi siyansi yaduhaye indi nkuru ivuga ku buryo isi n'ibiyiriho byose byaremwe. Ni siyansi inatubwira ko izi neza intambwe ku yindi uburyo isanzure ryabayeho. Siyansi n'iyobokamana bishobora guhuriza ku nkuru imwe irebana n'iremwa ry'isi n'abantu n'ibindi biri ku isi. Inkuru zirebana n'iremwa ry'isi n'ibiyiriho ziragorana kuzumva kubera kuko Bibiliya ibivuga birasa naho mu kanya gato nta kintu na kimwe cyari gihari, mu kandi kanya ibintu byose biba biraremwe. Iyo tumaze gukura tukajya mu ishuri, duhura n'abahanga muri siyanse, bo batubwira noneho icyitwa Big Bang. Iki ni igitekerezo kivuga ko isanzure ryose ryabayeho rihereye ku kantu kamwe gato cyane kabaye kanini kakangana nk'uko isanzure ringana uyu munsi, biturutse ku iturika rihambaye ryabayeho mu kanya gato cyane. Mwibuke, ntabwo ubwenge bwacu bufite ubushobozi bwo kumenya uko isanzure ringana mu bunini. Reka noneho tuvuge kuri buri nkuru ya buri dini mu birebana n'iremwa ry'isi. Cairo mu Misiri ni umwe mu mijyi maze imyaka myinshi mu isi ya Islam. Islam ifite inkomoko muri siyanse kurusha andi madini menshi. Hari abashakashatsi b'abahanga mu by'isanzure b'Abayisilamu banditse byinshi ku birebana n'isanzure mu gihe cya nyuma gato y'intumwa y'Imana Muhammad. Umusigiti wa Al Hussein mu mujyi wa Cairo ni hamwe mu hantu hatagatifu mu idini ya Islam. Abayisilamu
bajya muri uyu musigiti buri munsi bagiye gushimira Imana kubera ibyo yaremye. Umunyamateka w'inzobere ku idini ya Islam wo muri kaminuza ya Harvard, Ahmed Regab, umva uko asobanura iremwa ry'isi n'ijuru. Avuga ko muri Islam inkuru y'iremwa itangirana n'imyotsi myinshi cyane yazamutse. Muri iyo myotsi niho havuyemo ijuru n'isi. Nyuma yaho nibwo isi yagize iyi miterere ifite uyu munsi, aho hari imbere y'uko ibiri ku isi nabyo bitangira kubaho. Ibi birajya kumvikana nk'ibyo siyansi ivuga ku iremwa ry'isi. Yo ivuga ko ari umukungugu mwinshi wavuyemo isi. Abasangwa butaka bo muri Australia bitwa ba Aborigene babaye muri iki gihugu mu gihe cy'ibinyacumi by'ibihumbi by'imyaka ishize. Aba nabo bafite inkuru yabo yihariye irebana n'iremwa ry'isi. Bavuga ko kubaho ku isi byatangiriye muri kamwe mu duce tugize Australia. Aba ba Aborigene bo mu bwoko bw'aba Arande nibo bakunda kubara iyi nkuru y'iremwa ry'isi, kandi bayibara mu gihe cy'ijoro igihe bashobora kubona inyenyeri. Bavuga ko isi yatangiriye mu kibaya cy'ahitwa Nora. Inkuru y'iremwa ku ba Aborigene itangira mu gihe bise The Dreaming. Muri icyo gihe bise The Dreaming, ku isi ngo hari ibinyabuzima by'ibinyabubasha bukomeye cyane byari bimeze nk'abantu. Rimwe mu gihe cy'ijoro abagore b'ibyo binyabuzima barimo kubyina, habaye ibirori bari muri icyo kibaya kiri muri Australia. Umwe muri abo bagore yari afite umwana w'uruhinja mu biganza. Hanyuma uwo mugore ngo yaje gushyira uwo mwana mu gatanda gakozwe mu biti kari iruhande rwe, hanyuma asubira kwibyinira. Barabyina cyane, kubera gukubita ibirenge hasi babyina, ka gatanda karimo rwa ruhinja gatangira gutigita, kaza no guhirima. Wa mwana yikubise hasi, aho yaguye hacitse ikinogo n'ubu kikigaragara muri icyo kibaya. Icyo kinogo rero nicyo cyahise kivamo byose biri ku isi: abantu, ibimera, inyamaswa n'ibindi. Mu nkuru ijya gusa n'iyi, siyanse yo ivuga ko ikibuye kizwi nka meteorite aricyo cyahanutse kikisekura ahitwa Yucatan, ni muri Mexique, ni mu myaka miliyoni 66 ishize. Icyo kibuye nicyo cyabaye intangiriro y'ubuzima hano ku isi. Ku ba Aborigene ntabwo ari ikibuye kisekuye ku butaka, ahubwo n'urwo ruhinja. Uko byumvikana nuko hari ihuriro ry'inkuru y'iremwa ku idini ya Islam ndetse no ku baturage b'aba Aborigene. Hanyuma se hari ihuriro riri ku nkuru ziremwa ku bakristu, abayahudi na siyanse? Kubona igisubizo kuri iki kibazo bisaba kujya Roma ku cyicaro gikuru cya Kiliziya Gatolika, by'umwihariko muri Chapelle 16. Ku gisenge cy'iyi chapelle, umunyabugeni w'umutaliyani wo mu kinyejana cya 15 Michelangelo yashushanyije ibishushanyo bibumbiyemo igitabo cy'intangiriro cyose. Mu minsi 6 gusa Imana yaremye ubuzima, irema izuba n'ukwezi, inarema umuntu. Musenyeri Marcello Sanchez Sorondo yahoze ashinzwe ibirebana na siyanse byose i Roma. Yayoboye urwego rwa siyanse muri Kiliziya Gatolika kuva mu 1998 kugera agiye mu kiruhuko cy'izabukuru mu 2022. Dufite inkuru ebyiri zivuga ku iremwa ry'isi n'ibiriho. Inkuru ya mbere niyo mu gitabo cy'intangiriro. Mu ntangiriro Imana yaremye ijuru n'isi. Uyu murongo abakristo bose barawuzi. Indi nkuru ivuga ku iremwa ry'isi n'ibiriho ni Big Bang. Iyi ni inkuru ya siyanse. Inkuru ivuga ko isi yabayeho mu myaka miliyari 13 na miliyoni 800 ishize. Dukurikije ihame rya Big Bang, mu itangira ryaryo isanzure ryose, ni ukuvuga univers, ryari akantu gato cyane kurusha umwenge w'urushinge. Ubucucike bw'ibyari bigize ako kantu ndetse n'ubushyuhe bwako byari hejuru cyane ku rugero rutagereranywa. Biragoye cyane kwiyumvisha ingufu zari zihari icyo gihe, kandi nta hantu na hamwe mu bagerageza ubumenyi bashobora gusubiramo ibyo bihe muri laboratoire kugeza uyu munsi. Hanyuma mu kanya gato cyane, ka kantu gato kangana n'umwenge w'urushinge karabyimba ku buryo budasanzwe. Icyo gihe hatangiye kuboneka utunyangingo shingiro duto cyane kurusha atome: electron, proton, neutron na photon. Nyuma yaho mu minota 3 yakurikiyeho, isanzure ryose ryakomeje kwaguka, bityo n'ubushyuhe bugenda bugabanuka. Muri urwo rugendo, proton na neutron byatangiye kwihuza maze bikora utubumbe tw'ingenzi tugize atome. Uku niko isanzure ryavutse hakurikijwe inkuru ya siyanse. Umva uko Musenyeri Marcello Sanchez Sorondo, umuhanga mu bya siyanse akaba n'uwihaye Imana, abisobanura. The Big Bang is not creation. Exactly. Avuga ko Big Bang atari yo remwa ry'isanzure n'isi n'ibiriho, kubera ko nta muntu uzi cyari gihari imbere ya Big Bang.
muri urwo rwego rero iremwa ry'isi n'ibiyiriho ntaho bihurira na Big Bang. Ikindi avuga nuko inkuru ziremwa zo muri Bibiliya siyanse idashobora kwemeza ko zabayeho cyangwa se ko zitabayeho. Umuhanga mu by'isanzure wavuze bwa mbere ko isanzure ryakomotse kuri Big Bang, Umubirigi Georges Lemaitre, yari umupadiri akaba no mu kanama k'Ivatikani gakora ubushakashatsi kuri siyanse. Hanyuma ni gute kwizera Imana bihura n'ubuvumbuzi bugezweho mu by'isanzure, cyane cyane mu birebana n'iremwa ry'isanzure? Ivatikani kwa Papa hari akanama gashinzwe siyanse karimo abahanga benshi mu by'isanzure bakaba n'abihaye Imana. Ko humvikana igisa no kuvuguruzanya hagati y'inkuru ziremwa ry'isi kubemera Imana ndetse n'inkuru ziremwa ry'isi kubemera siyanse, aba bahanga mu by'isanzure bihaye Imana b'Ivatikani bo babisobanura bate? Aba bahanga barimo na Padiri Giuseppe Tenzeleniti wavuga ko inkuru ziremwa ry'isanzure iyo uzirebye mu by'iyobokamana ubona zidatandukanye cyane n'inkuru zivuka ry'isanzure zivugwa n'abahanga mu bya siyanse. Avuga ko buri gihe haba hakenewe impamvu ya mbere cyangwa se imbarutso kugira ngo ikintu cyose kibeho. Imana ariyo muremyi iri hanze y'ibyo byose birebana n'igihe n'ahantu, space and time. Igikorwa cyo kurema ni igikorwa utamenya igihe cyatangiriye kandi ntabwo kigeze gihagarara. Avuga ko iremwa ry'ibintu ari igikorwa Imana ikomeza gukora mu kubeshaho isanzure n'ibiririmo birimo n'isi dutuyeho. Kuri we nta kunyuranya kuri muri izi nkuru ebyiri, ahubwo itandukaniro riri mu buryo Imana yabikoze. Bavuga ko inkuru zose zivuga ko isi yaremwe binyuze muri Big Bang, ubwo habaga iturika ritigeze ribaho mbere, zose ngo zigaragaza ububasha bw'Imana nk'umugenga w'igihe n'ahantu. Ingingo Padiri Giuseppe Tenzeleniti avugaho yuko iremwa atari igikorwa cyatangiranye ngo kinarangirane na Big Bang, ahubwo ko ari igikorwa cy'Imana gikomeza, ni ingingo inasobanura ihuriro riri hagati y'inkuru za siyanse zivuga ko kubaho kw'ibinyabuzima biri ku isi atari igikorwa cyabaye mu kanya gato ngo kirangire, ahubwo ko ari igikorwa cyabayeho buhoro buhoro mu ruhererekane, ari byo bita evolution. Uribuka za nkuru z'uko umuntu yakomotse ku nguge? Nizo ziriremwa rikomeza, aho kuba umuntu yarabumbwe mu kanya gato ngo abagiye aho, ahubwo izi nkuru zivuga ko ari ikinyabuzima kimwe cyagiye kivamo ikindi mu gihe cy'ibihumbi by'imyaka, kandi ibyo ni igikorwa gikomeza ku buryo mu bindi bihumbi by'imyaka umuntu nawe azavamo ubundi bwoko bw'ikinyabuzima. Ngizi inkuru ziremwa nk'uko zisobanurwa n'amadini ndetse na siyanse. Ni naha dusoreje ikiganiro waruziko cya none. Nshuti bakunzi mwadukurikiye, tubashimiye ko mudasiba kubana natwe. Nge nitwa Ismael Mwanafunzi, ndabashimiye.